Ubundi mu busanzwe niyo muri kuvuga muti Jiya toujours, cyangwa se mu makorasi mukoresha muri Jiya, muri rwa rurimi rw'aho ngaho, mugerageze kuba mwabikoresha kugira ngo abahari babyumve, bakurikire radiyo Nyarugenge. Ubwo tugiye kuvuga mu kirimi cy'iwacu? Yego rwose. Ikintu cya mbere, abanzi ni abanzi na musa, abantu beru b'enkongo, nakibafuriza amahoro g'Imana gabane nabo, mo kumuherera rwagiriyemo umugisha, rwahurire n'abantu binji, baruyakirire bwinja, barurwarire bwinja, barurwarire nk'abana babo, rwabasimira wenene aho rwagire, rurajyaga itango, rurajyaga ihura n'ibirari byo abo rwahigire ijambo ry'Imana baruyigisize ibinene. Rero rubasimire kandi rusimire n'abazere beru bahugiriye icyizere cyo kururika n'umunda. Rubasimire wenene, rusimire n'abantu babashangiraho. Imana ikomeze ibane na bene. Arakoze cyane. Na mugenzi wawe, gira ubutumwa ugenera abantu badukurikiye, by'umwihariko abatwumva bari ku kirwa cya Nkombo. Bashobora kuba ari Abadivantisite, atari n'Abadivantisite, ariko mubakumbuza kuza mu cyiciro cya Jiya, mubabwira ibyiza mwungukiye ahangaha mugiye kubazanira kugira ngo nimugerayo bazabahe umwanya. Nshimira bwenene rukurikiza abantu rwahurire nabo hanola, baruyakirire bwinja, baruhaho kuryama, baruhe ebiryo, mbese ntacyo rwakabona rwabayinganya olekera okubahunira. Imana ibaho umugisha. Ekyo empanuro rwagahekera bene weru, kubera nabo bakakazicirabira emyiherero nkeyila, nabo bacyungukiramo ubumenyi, rukomeze ogukuza empano omu kirwa cyeru, byebe binshi bifurize. Imana ibahe amahoro. Nabera nawe uragira ubutumwa uha abakurikira radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro batwumva bari hariya ku kirwa cya Nkombo. Nibwira ko umukoro wa mbere muvanye hano no kugenda kugira ngo mubagezeho byo nguke muri umwerero. Mubararike rero kubitega, mubabwira muti hari ibyo tuzanye kandi muduhe umwanya. Twacigera ene Muhanga, baruyakirire bwinja, twahure n'abayobozi binja kandi barwara bwinja, barwara nkareba ko mu rugo we. Icyo nshifurize emwe rwakaka yakora rutaka rwa Jiya, kandi akifuriza kuja mwiherero itandukanye, ko kuja mwiherero biba binje kandi biriho umuntu ari uko ubundi bwenge anarushaho no kuba umuyobozi mwiza. Ni byiza cyane. Akabazo k'amatsiko: nk'uru rurimi iyo muri kwiga iwanyu murarukoresha mu masomo mwigisha abajiya, muri mu ndirimbo muririmba murarukoresha? Icyo ni ikibazo cy'amatsiko cy'umunyamakuru. Uru rurimi urukoresha, uru rurimi turarukoresha, ariko akenshi turukoresha ku bana batoya bataba bumva Ikinyarwanda neza, kugira ngo barusheho gusobanukirwa ibyo uri kubabwira. Ni ukuvuga ko abana batoya hariya ku Nkombo ntabwo Ikinyarwanda bacyumva neza, ururimi baba bumva neza cyane ni uru nguru. Umwana w'imyaka 4 biragoye kumwumvisha ibintu mu Kinyarwanda. Rero iyo ubimubwiye mu rurimi yumva, ukajya wabigarura no mu Kinyarwanda, nibwo arushaho.